ubwo ni ukuvuga ngo nashoboye kumenya mu by'ukuri akababaro k'ubwoko bw'abahutu. Kuva icyo gihe kugeza icyo gihe ubwo nari ndi mu iseminari, ninjira mu iseminari numvaga abahutu ari abagome, nubwo ntari niyibagije ko hari umuhutu Sirasi n'umuryango we bari barandokoye, ariko nahoraga mfite icyo kintu cyo kumva ko abantu bagowe ari njyewe n'umuryango wanjye, mbese n'abatutsi twenyine. Ariko aho ntangiye kumva ko mu kuganira nkumva abana bakomoka ku bahutu nabo bavuga ibibazo bahuye nabyo, mu kugemurira base muri gereza, mu kuba bafite base bahunze, byagiye bituma gake gake numva mu by'ukuri ko abanyarwanda dufite ibibazo turi benshi. Nongeye kubashimira abakunzi ba Kwezi TV, shimira mwe mwese mudukurikiye muri hirya no hino ku isi mu bice bitandukanye by'isi ndetse n'abari mu Rwanda mu bice bitandukanye by'igihugu. Uyu munsi umuntu tugiye kuganira n'umunyarwanda wo mu gihugu cy'Ubutaliyani, kubera ko nyine ari mu Butaliyani turakoresha uburyo bw'ikoranabuhanga kugira ngo tubashe kuganira. N'umuntu ufite amateka yafasha benshi ndetse n'ibikorwa yakoze akomeje no gukora bikomeza gushimangira guhesha ishema igihugu cy'u Rwanda. Wenda turaza kugenda tubiganira, ariko yatangira twibwira mu buzima bwe ni muntu ki, ese amateka y'ubuzima bwe kugira ngo tuze kugeraho ari uyu munsi ni muntu ki. Nitwa Habimana Jean Paul, ndi umunyarwanda, maze imyaka 15 hano mu Butaliyani, ndubatse, mfite umugore n'abana 2. Navukiye mu Rwanda mu burengerazuba bw'u Rwanda mu karere ka Nyamasheke, nize amashuri abanza mu kigo cya Bumazi. Amashuri yisumbuye nayigiye mu iseminari ntoya yitiriwe Mutagatifu Aloyizi i Cyangugu. Muri 2004 niho narangije seminari ntoya, nsaba musenyeri kujya kwiga mu iseminari nkuru. Musenyeri anyohereza hamwe n'abandi 3, twari 4, twohereza kwiga mu gihugu cy'Ubutaliyani. Kuva muri 2005 kugera muri 2009 nize mu iseminari nkuru, aho narangije icyiciro cya mbere cy'iseminari no kuvuga ngo filozofi, icyiciro cya kabiri cya teoloji narakiza, ariko umwaka umwe mbere yuko ndangiza mpitamo guhagarika amasomo, mbese mpitamo kudakomeza kugira ngo nzabe padiri, mpitamo kujya mu bundi buzima busanzwe. Nahisemo ariko nubwo navuye mu seminari gukomeza ibijyanye n'iyobokamana, nari naratangiye kwiga. Muri 2010 nabonye impamyabumenyi ya mbere inyemerera kuba nakora nk'umwarimu wigisha religion, nuko ntangira kwigisha religion muri 2011. Ariko hagati aho ngaho nkomeza n'amasomo, nza kubona indi mpamyabushobozi nayo yarengejeho muri 2013, nayo inyemerera mbese gukomeza kwigisha. Kuva rero muri 2011 nigisha religion hano muri Milan mu gihugu cy'Ubutaliyani, mu majyaruguru y'Ubutaliyani. Yego, mu kubabwira rero uwo ndiwe ngira ngo ibyo byaba bihagije, ariko icyo numva nagarukaho cyane ni ubuzima nanyuzemo, kuko ubwo nabivuze mu magambo make, ariko ubuzima nanyuzemo kugira ngo nshobore kugera ahangaha. Mu buto bwanjye rero nakuze nk'abandi banyarwanda basanzwe. Navutse muri 1983, muri 1994 jenoside iraba, data arapfa, mbese yaricwa mu gihe cya jenoside, abantu benshi bo mu muryango wanjye barapfa, yari kuri bene wacu, kuri papa no kuri bene wacu kuri mama. Cyakora ngira amahirwe, mama ararokoka ndetse natwe abavandimwe turarokoka, ariko kwa bamarume, kwa mama wacu, kwa data wacu hapfuye abantu benshi cyane. Mbese amateka ya jenoside nk'abanyarwanda twese turayazi. Nyuma ya jenoside rero ubuzima ntabwo bworoshye, bwarakomeje. Nubwo butari bworoshye, twasubiye mu buzima busanzwe. Mbese ubwo jenoside yarabaye, Bishangi, ababaye Ishangi barabizi ubuzima ntabwo bwari bworoshye. Igitero cya Yusufu kiraba kirarangira, ngira amahirwe umubyeyi, ubu ngubu mwita umubyeyi Sirasi na Mariya barampisha nk'ibyumweru nka 2, ndahaba mpasanga n'abandi bantu, ariko ubuzima bukomeza gukomera, ntibabona ko nendaga kwicwa.
banyohereza i Nyarushishi, njya kuba i Nyarushishi. Ubuzima bw'i Nyarushishi burakomera cyane, ariko uko bisa kose tugahumeka, tukumva uko bisa kose umuntu arabyuka akota izuba, mbese akumva nta muntu umwirukankaho buri munsi. I Nyarushishi nk'uko abantu twabanye i Nyarushishi babizi, umuntu wese wageraga i Nyarushishi ikintu cyaturangaga cya mbere ni ukumva ko byibuze ushobora kwirirwa wota akazuba nta muntu kwirukankaho. Cyari ikintu gikomeye cyane, bwari ubuzima twese twanyuzemo nk'abantu ba Nyarushishi. Ngira ngo twese nk'abanyarwanda tuzi, mbese abanyarwanda twabivuzeho igihe kinini, tubiziranyeho cyane. Nyuma rero y'ubuzima bwa Nyarushishi twaraje tujya mu giturage. Inzira yabaye ndende kuva i Nyarushishi kugera iwacu aho nkomoka muri hahoze hitwa Rusambu. Ni ahantu ubundi n'amaguru umuntu ashobora gukoresha igihe kitari hejuru y'amasaha 2, ariko twahakoresheje ngira ngo amezi nk'3, kubera ko twaragiye tubanza duhagarara igihe cye turahacumbika. Kuko ubwo ngubwo amazu yacu yari yarasenywe aho twavukaga. Nyuma y'igihe cye turimuka tujya ahantu twita ngo ni mu Mataba, ni ku dukabare twegeranye n'aho mvuka. Aho ngaho turahabona, aho tuhamara hafi ukwezi kurenga. Nuko habaye igihe kinini, ntabwo byoroshye, ariko uko bisa kose Imana yaradufashije, gake gake tuza kugira ubushobozi twubaka akazu nk'uko abenshi byari bimeze. Gake gake dusubira mu matongo, turongera ubuzima buratangira. Nyuma yaho muri za bondi kuvuga byari bigeze muri 95, twashoboye gusubira no mu mashuri. Nsubira mu ishuri Jenoside yari yabaye ndi mu mwaka wa 4. Turongera turagenda turiga, ibibazo ari byose. Ntabwo byari byoroshye, mbese nk'abanyarwanda twese turabizi ko biriya bihe ntabwo byari byoroshye, abantu duhorana ubwoba n'ibiki. Naje kurangiza rero amashuri abanza muri 97 nibwo na iseminari ntoya y'Icyangugu nibwo yatangiye. Iseminari ntoya itangira twari abanyeshuri ngira ngo twari 49 niba nibuka neza. Twayitangije abanyeshuri ba mbere, turiga, ariko icyo gihe hari amaze imyaka 3 Jenoside ibaye. Ndibuka ko ntabwo byari byoroshye, wasangaga tugenda, ariko ndibuka nk'iwacu twabaga duhora mu bwoba. Iwacu twari abana b'abahungu bake cyane, twarakuriye mu bapfakazi b'iwacu. Natwe nta kindi kiganiro twagiraga uretse kuvuga mbese ku bibazo twese twari twaranyuzemo. Kugira ngo seminari rero byarangoye kugira ngo nshobore kuba nabaho ntakomeza bya biganiro twahoragamo iwacu, kuko naribazaga ntese ninde tuzaganira ku bibazo byacu, ese Umuhutu ninde, Umututsi ninde. Gusa ibibazo ntago ari njye nyine bifite, twari tubifite turi benshi. Gake ubwo najyanye mu seminari bwagiye gushira, kubera ko nagiye mbona abavandimwe bakeya twagiye duhura. Wajya kumva arakubwiye ati nanjye buri Nyarushishi narahabaye, mukaganira. Nuko mu seminari rero ikintu nibuka cyamfashije cyane, navuga mu mateka yanjye, rero nacyo kiri no mu gitabo cyanjye nanditse, ni uko mu seminari nashoboye kumenya amateka mu by'ukuri iwacu aho mvuka ntari narashoboye kumenya. Ubwo ni ukuvuga ngo nashoboye kumenya mu by'ukuri akababaro k'ubwoko bw'abahutu. Kuva icyo gihe kugeza icyo gihe ubwo nari ndi mu seminari, ninjira mu seminari numvaga abahutu ari abagome, nubwo ntari niyibagije ko hari umuhutu Sirasi n'umuryango we bari barandokoye, ariko nahoraga mfite icyo kintu cyo kumva ko abantu bagowe ari njyewe n'umuryango wanjye, mbese n'abatutsi twenyine. Ariko aho ntangiye kumva ko mu kuganira nkumva abana bakomoka ku bahutu nabo bavuga ibibazo bahuye nabyo, mu kugemurira base muri gereza, mu kuba bafite base bahunze, byagiye bituma gake gake numva mu by'ukuri ko abanyarwanda dufite ibibazo turi benshi. Nuko imyaka irashira, iseminari turayiga, ariko mu by'ukuri ibihe bigenda, mbese uko imyaka yagiye igenda kimwe n'abandi banyarwanda, niko iki kintu cy'ubumwe n'ubwiyunge cyagiye gikura. Nuko nanjye nagiye niga ubumwe n'ubwiyunge, mbese menya kubana neza n'abandi kandi ntekanye, ndahora n'ubwoba.
byageze igihe rero kuko nabivuze mu gitabo nanditse, nza kujya mu iseminari nkuru. Mu iseminari nkuru rero nari nagiyemo mu by'ukuri mpereye ku kintu nari naraganiriye n'Imana mu gihe cya jenoside. Mu gihe cya jenoside ubwo ibitero byazaga ndibuka cyane ndishangi, ikintu cya mbere najyaga mbwira Imana, najyaga nti Mana yanjye nuramuka undokoye, nindamuka ndokotse nzaba padiri. Numvaga padiri ari we muntu wenyine ushobora kuganira n'abantu akinjira mu mitima yabo akaba yabigisha gukundana. Numvaga nimba padiri nzabwira abantu nkababwira nti turi abavandimwe. Icyo kintu cyari kindi mu mutima, nkinjira mu kugeza mbese mu gihe cya jenoside iyo interahamwe zazaga cyane cyane ishangi, ikintu nasabaga Imana avuga nti Mana yanjye mbabarira rwose, nindamuka ndokotse nzaba padiri. Yewe nubwo nari ndi kwa Sirasi, ubwo abantu bazaga kuduhiga, ubwo wumvaga ngo twajyaga kwihisha n'ibiki, avuga nti Mana nindamuka nsimbutse ibi bintu nzaba padiri. Ubwo rero uwo muhamagaro nakuze numva ari uwanjye. Gusa aho ngereye mu iseminari naje gusanga mu by'ukuri wa muhamagaro nari mfite wari umuhamagaro navuga wari utewe n'ubwoba. Nari narabayemo, wari utewe mbese n'ibibazo nari ndimo. Ariko nza gusanga ngira amahirwe mu iseminari nkuru nza kwiga isomo bita ngo ni ecclesiology. Ecclesiology navuga ko ari isomo ryigisha ibya kiliziya. Ecclesia mu kigereki bivuga kiliziya. Ecclesiology rero navuga ni isomo ryigisha ibya kiliziya. Muri kiliziya rero naje kuvumbura ibintu mu by'ukuri nari narize kera nkiri n'umwana, icyo bita isakramento, icyo bita ubusaserdoti, icyo bita ngo ni ubusaserdoti bwa rusange, abantu bose bahabwa iyo babatijwe. Icyo kintu narakize, niga ko iyo umuntu abatijwe ahabwa ubushobozi bwo kuba umusaserdoti, ahabwa ubushobozi bwo kuba umusaserdoti w'umuhanuzi n'umwami. Ako kantu nkikiga muri iryo somo rya ecclesiology kankoze ku mutima, nsanga mu by'ukuri bwa busaserdoti Imana impamagarira atari ubusaserdoti bwo kuba padiri, ahubwo nsanga ubusaserdoti Imana impamagarira ari bwa bundi bwa batisimu. Icyo kintu narakize, ndetse no muri teze yanjye ya mbere nakoze nicyo kintu nakozeho, ndetse no mu ya kabiri nubwo byari bitandukanye ariko hari ukuntu nagerageje kubihuza. Icyo gihe rero nahise mvuga nti ubusaserdoti Imana insaba ntabwo ari ubusaserdoti bwo kugenda kuba padiri, ahubwo ni ubusaserdoti nk'umuntu wabatijwe bwo kwerekana neza icyo gukurikira Kristo bivuga. Aho rero mu seminari noneho kantu nkimara kukinjiramo cyane muri teoloji, niho nasanze mu by'ukuri wa muhamagaro wanjye Imana yansabaga atari wa wundi wo kuba padiri, ahubwo wari uwo gushyira mu bikorwa umuhamagaro wo gukurikira Kristo nk'umupadiri, mbese nk'umusaserdoti. Umusaserdoti wa wundi wigana Yezu, wa wundi ushyira Yezu imbere, ari we musaserdoti nyawe mu by'ukuri. Umusaserdoti nyawe wundi nk'uko kiliziya ibyigisha ntabwo ari umusaserdoti twebwe, ahubwo umusaserdoti ubaho n'umwe ari we Kristo. Nuko ubwo rero mu seminari ikintu nashoboye kumva ni uko mu by'ukuri ikintu Imana yansabaga ari ukwigana Kristo ibishoboka byose. Noneho nza guhura n'ikibazo cyo kuvuga ngo ese naba padiri, mbaye padiri nazashobora gushyira Kristo imbere? Nza gusanga mu by'ukuri nk'ikintu abantu akenshi bakunze kuvuga gakeya cyangwa se bakakivuga kenshi ariko bakakivuga ukundi, nkanjye nagitekereje igihe kinini. Nza gusanga tuvuge mu masezerano y'umupadiri harimo ikintu asezerana aricyo cyitwa gusezerana kudashaka. Nkanjye nagitekerejeho cyane, ngihereza umwanya, nsanga mu by'ukuri gusezerana kudashaka ni ibintu ni impano naje gusanga atari yanjye. Mbitekerezaho cyane, nsanga aho kugira ngo mbe nakomeza inzira nzajya mpora numva kudashaka ari nk'umutwaro nikoreye, nsanga mu by'ukuri nta byishimo nazigera mpereza abantu, mpita mfata icyemezo cyo kuvuga ngo ngomba iyi mpano yo kudashaka ntayo mfite. Ndifuza kuba umusaserdoti ukwigana Kristo, ariko iki kintu nzajya gusezeranya Imana n'abantu ntacyo mfite. Mpita numva rero umuhamagaro wanjye ari uwundi. Nuko ubwo rero mpitamo kuva mu seminari. Ntabwo byanyoroheye,
ntabwo byanyoroheye kuva mu iseminari, cyane cyane ntari mu Rwanda ndi hanze. Byansabaga byinshi, byansabaga kubanza kumva ko njyewe n'umutimanama wanjye twumvikanye. Icyo ngicyo rwose maze guhuza amasomo nari nize, ngahuza n'uburyo nanjye ubwanjye niyumvaga, numvaga twumvikanye njye n'umutimanama wanjye. Ariko nsigarana ikibazo noneho no kumvikana na diyoseze yangiriye icyizere ikanyohereza i Burayi. Ndabona se twarangije, ndibuka dusaba kujya kwiga muri seminari nkuru, twabisabye turi 15, hari umwe batatemereye, ariko 10 bandi basigara mu Rwanda, abandi 4 batwohereza kwiga mu Butaliyani. Murabizi kwiga mu mahanga ni ikintu abantu bose baba bifuza. Nsigara rero numva nti ese ndava mu seminari, aho diyoseze yangiriye icyizere bizagenda bite? Birangora, nsaba ubufasha abayobozi b'iseminari, tubiganiraho, ngira amahirwe baranyumva. Bamaze kunyumva rero icyasigaye ni ukumvisha na musenyeri wanyohereje. Musenyeri wanyohereje ndamwandikira, ambera umuntu mwiza cyane, arambwira ati urakoze cyane kuba umbwiye icyo utekereza, rwose Imana izaguha umugisha mu buzima ugiyemo. Numva rwose aramfashije. Hari ku itariki ya 20 z'ukwezi kwa gatandatu muri 2009, ubwo seminari nayisezeragaho, nibwo twafunze dufunga umwaka w'amashuri, ubwo ndagenda. Regiteri w'iseminari arambwira ati nubwo uvuye mu seminari ariko ukaba uvuyemo neza, ubuzima bwo hanze ubwo ngubwo wizere ko ntazagutererana. Nuko numva arabimbwiye, nanjye ndabyizera, ndagenda mu buzima bwo hanze. Ntabwo bwanyoroheye mu by'ukuri, numvaga butazoroha, ariko byibuze nkumva. Ndibuka umwe mu baseminari twari twavanye mu Rwanda, mbimubwira yarambwiye ati se uvuye mu seminari uzabaho ute? Yambaje ikibazo gikomeye. Narambwiye nti hari ikintu kimwe cyonyine nzi, ni uko mvuye mu seminari, uburyo nzabaho ntabyo nzi. Uwo nikozagaho wese nkubwira nti nyaboneka navuye mu seminari, yese wamfasha, yahitaga ambwira ati oya, nagufashaga nk'umuseminari, ubu ngubu wirwaneho. Nuko ubuzima ntabwo bworoshye, nahise ngenda muri make nshakisha ubuzima hanze, ngira amahirwe mbona abantu bamfasha, ubuzima burakomeza. Namaze rero nahise niyandikisha muri universite isanzwe, niyandikisha ariko nkomeza mu by'ukuri ibyo nari nsanzwe niga mu seminari. Icyo gihe byarangoye kubona aho mba, kubona umuntu ndihira, kubona uburyo bwo kubaho. Byansabye rero kwinjira mu buzima busanzwe. Mu buzima busanzwe ubwo ni ukuvuga ngo iki? Ni ukuvuga ngo abantu baba ino i Burayi akenshi iyo udafite akazi, iyo uri kwiga, hari utuzi duciriritse. Ni ukuvuga muri utwo tuzi duciriritse harimo ibintu byo gusarura imbuto, hari ibintu byo gucuruza imbuto, hari ibintu byo kujya mbese mu maresitora, koza amasahani. Utwo ni two tuzi nakoraga kugira ngo nshobore kuba nakifasha ngashobora kwiga. Narabikoze, mbikora igihe cy'umwaka, ngize amahirwe mba mbonye ndangije icyiciro nari natangiye mu seminari muri 2010, ndarangiza. Ndangije natangiye gushaka akazi. Gutangira gushaka akazi nabyo ntabwo byanyoroheye, byari ibintu bikomeye, yari inzira ikomeye. Nkumva ntagomba gusubira inyuma, ngerageza uko bisa kose gushakisha abamfasha hirya no hino. Nagize amahirwe, mbona abanyamahanga, abazungu n'abandi bantu bagenda bamfasha, ngerageza gutera imbere, mbese kugerageza kubona uburyo ubuzima bugenda bukomeza. Muri 2011 nibwo namenye ko byashobokaga kwigisha religion. Nkora ikizamini cyo kwigisha, ndagitsinda, ahubwo ndi kugerageza kwihuta. Mu gutsinda rero ikizamini, cyari ikizamini cyanditse, ndagitsinda. Maze kugitsinda bambwira ko nzaza kwigisha nagikoze ari mu kwezi kwa mbere, bavuga ko nzaza kwigisha mu kwezi kwa 9, ariko nkumva ari ibintu mu by'ukuri bishobora kuba atari byo neza. Mpura n'umuntu arambwira ati rero hari ibintu bibaho byo kwiga, kwiga ibintu byo gukora kwa muganga, bimara ni formation imara igihe kitageze ku mwaka, ukimara igihe cy'umwaka. Nuko nshakisha uburyo ku ruhande, mba mbonye uburyo ya formation nayo ndayikora, byo bitaho ni aide infirmière.
ndahiga ndabikora mbona diplome muri uwo mwaka ntegereje kuzajya kwigisha. Mu kwezi kwa 9 bigeze barampamagara bampereza akazi, ariko barambwira bati nubwo tuguhaye akazi ugomba kubona indi diplome. Ubwo mpita niyandikisha kuri universite, ngira amahirwe ndabifatanya birakunda, mu myaka 2 mbonye indi diplome n'impamyabushobozi n'impamyabumenyi nayo yo mu byo mu by'iyobokamana, mba ndayibonye muri 2000 ngira ngo na 13 cyangwa na 4. Ubwo kuva icyo gihe mbese ubuzima bwo kwigisha mba mbwinjiyemo 100%. Ariko hagati aho ngaho hari ikindi kintu kijyanye cyane cyane n'igitabo nanditse muri 2011 mu mpera zaho, mu ntangiriro za 2012 mu majyaruguru ya Afurika habaye intambara bitaga muri Printemps Arabe. Muri Printemps Arabe no sinzi uburyo nabivuga mu Kinyarwanda, ubwo ibihugu by'amajyaruguru ya Afurika byashakaga uburenganzira hakaba intambara cyane. Muri icyo gihe rero ikigo nari ndi kwigishamo cyakoze umushinga projet yo kwiga kuri iyo fenomene yari iri kuba, kuri ibyo bintu byari biri kuba mu majyaruguru ya Afurika. Mbona abanyeshuri bari interese, barashaka kumenya amateka ya Afurika, barashakisha, twiga kuri Libya, kuri za Egypte, dukora ubushakashatsi. Muri uko gukora ubushakashatsi rero hari bakeya bifuje gukora ku Rwanda. Bifuje gukora ku Rwanda rero mbona bya bindi byo muri majyaruguru ya Afurika babihaye agaciro, ariko cyane mbona bambajije byinshi cyane ku Rwanda. Mu mwaka wakurikiyeho rero noneho cyane bihereye yuko buri kwezi kwa mbere hano mu Butaliyani haba umuco w'uko buri kwezi kwa mbere hibukwa jenoside y'Abahebureyi, nibwo nanjye na profise icyo gihe cyo mu kwezi kwa mbere kwa 2012 nanjye nsaba ko mu kwezi kwa 4 hazabaho ukwibuka jenoside yakorewe Abatutsi mu kwezi kwa 4. Mbiteguye ngize amahirwe birakirwa ku rwego rw'ikigo, ntumira abanyarwanda barabyitabira baraza. Nuko mbona ni ibintu bakunze cyane, ndetse icyo gihe nigishaga no mu bigo bibiri, umwaka wakurikiyeho 2013 mbikora no mu kindi kigo. Mbona ni ibintu bakunze cyane, mbona ni ibintu barashaka, bafite amatsiko cyane, kuko jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda iteye amatsiko mu by'ukuri mu rwego rw'amateka, kubera ko ntabwo bisanzwe ko abantu bavuga ururimi rumwe, abantu b'abavandimwe bicana, ntabwo ari ibintu bisanzwe. Ubwo ariko nabivugaga niko bagiraga amatsiko. Kuva icyo gihe rero ikigo nigishamo, ndavuga icyitwa Scuola Europa, cyabishyize muri gahunda, uvuga ngo kuva muri 2012 kugeza uyu mwaka 2021 icyo kigo mu kwezi kwa 4 twibuka jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Ubwo rero kuva icyo gihe nagiye mbikoraho, mbese uko nagendaga ntegura ni nako nafataga umwanya nkabitekerezaho, ngafata umwanya mbese nkanasoma, kuko abanyeshuri akenshi babaza ibibazo akenshi umuntu atabana ananazi, nkajya gucukumbura nkibaza nkamenya mbese icyo ibintu bimwe na bimwe bivuga. Muri make ni icyo ngicyo navuga cyatumye ngerageza gake gake gushyira inyandiko, gushyira ibyo navugaga n'ibyo nakoraga mu nyandiko, biza kubyara igitabo aricyo uyu mwaka cyasohotse cyitwa ngo Nonostante la paura. Nonostante la paura nabivuga nko mu Gifaransa, nuvuga ngo malgré la peur. Bivuze mu Kinyarwanda wenda ni nko kuvuga ngo nubwo ubwoba bwari bwinshi. Jean Paul, nagushimira, ariko kandi navuga ngo ese aho mu gihugu cy'Ubutaliyani haba abaturage b'Ubutaliyani, Abataliyani ndetse n'abandi banyamahanga, baba abanyaburayi cyangwa se n'abandi baturutse hirya no hino ubasha kugezaho ubwo butumwa, ubona bafata gute amateka ya jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda? Abataliyani n'abanyamahanga bafata jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda nk'isomo rikomeye cyane, kuko ni isomo cyane tuvuge nko muri iyi minsi. Nabibonye ubwo natsindaga umwaka ushize wa 2020, natsindiraga kuza mu bantu 8 mu irushanwa ryari ubundi rijyamo n'abantu 300 ku rwego rw'igihugu.
ni abantu 300 ku rwego rw'igihugu cyose cy'Ubutaliyani, bagahitamo noneho abantu 8 bagera kuri finale. Naje rero mu bantu 8 ku rwego rw'igihugu bageze kuri finale, ari nabwo bahisemo ko iyo nyandiko yanjye ihinduka kuba igitabo, kubera ko ikintu nabonye bahereza agaciro cyane kandi aracyo gikomeye cyane, ni uburyo umuntu jenoside y'iwacu igaragaza ukuntu abantu b'abavandimwe bafite ibintu bahuriyeho, bishoboka ko iyo politike itari nziza bashobora kwicana. Icyo nicyo kintu cyane gikomeye cyane gituma abanyamahanga bagira amatsiko, bakavuga bati ni gute abantu bahuje umuco, bahuje ururimi, babana, bashyingirana, bagira bate, bibaho ko haba igihe bashobora kwicana. Kubera ko rero ni nahangaha ibintu by'inzangano bihari cyane cyane byabayeho mu by'ukuri mu mateka yashize, ariko nk'ubu ngubu nabwo bigenda bikura. Hari abantu bakuriye nahangaha b'abanyamahanga usanga bagira ibibazo byo kwinjira mu banyagihugu, ugasanga nubwo bahakuriye ariko baracyitwa abanyamahanga, ugasanga umuntu yavutse hano n'ababyeyi be barahavukiye, ariko kubera ko sekuru yari yaravuye mu mahanga aracyitwa umunyamahanga kandi wenda ayo mahanga nta nayazi. Aho rero niho winjira, abanyamahanga iyo bumvishe iyi jenoside bumva urwango rwabaye mu Rwanda kugeza ubwo abantu bicanye, bakumva ari ikintu mu by'ukuri bagombye gufata nk'isomo, bakavuga bati abantu babana ni gute bashobora kugeza ubwo bicana. Iyo rero bacyumvise bumva ko mu by'ukuri abantu bagomba kwitonda, abantu bagomba kugira ubuyobozi bwiza, kuko ubuyobozi iyo bubaye bubi nta kindi buganishaho uretse jenoside. Nta kindi cyabayeho mu by'ukuri nko mu Rwanda uretse kugira abayobozi babi. Ni abayobozi babi batumye abanyarwanda mu Rwanda haba jenoside. Ubwo rero inahangaha mu banyamahanga cyane Abataliyani, icyo nababonyeho ni uko batega amatwi jenoside yakorewe Abatutsi, ariko banareba kuri sosiyete yabo ku buryo babayeho. Ni ibintu biteye amatsiko cyane kumva uburyo umuturanyi, umuntu uzi wawe musangira, bucya mu gitondo akakwica. Ibyo bintu iyo umuntu abibabwiye barabyumva, bakabyumva kubera ko mu by'ukuri n'ahangaha hari abantu usanga basangira bagira bate, ariko wajya kureba ugasanga mu by'ukuri harimo akantu k'urwango, kubera ko wenda mudahuje uruhu, ibara ry'uruhu mudahuje, wenda aho mwaturutse, hari abava mu majyaruguru, abava mu majyepfo, ugasanga utwo tuntu tw'amacakubiri mu by'ukuri nabo batwiyumvamo. Aho rero niyo mpamvu bavuga bati akantu ko kuvuga ngo abantu bari mu gihugu kimwe ni gute baba umwe, aho kugira ngo batandukane, aho kugira ngo batandukanywe n'abanyapolitiki wenda kubera inyungu zabo runaka. Abataliyani rero iki kintu cya jenoside baracyumva, ndetse n'abanyamahanga baracyumva, kubera ko mu by'ukuri ibintu byabaye mu Rwanda ntabwo ari ibintu by'abanyarwanda gusa, ni ibintu bishoboka n'ahandi, igihe hashobora kuba politike mbi icamo abantu ibice. Niyo mpamvu nk'iyo tuvuga jenoside hano, tujya nko mu kigo cy'amashuri aho nigisha cyangwa mu bindi bigo aho njya, nta kindi ngerageza kubereka uretse kubereka ko jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda ari isomo. Ni isomo ku muntu wese, umuntu utareba mu by'ukuri ko abanyapolitike bashobora kudutandukanya. Igihe abanyapolitike badutandukanyije kubera inyungu zabo, ahantu hose jenoside irashoboka kubera iki? Jenoside irashoboka igihe abaturage batarebye icyo bapfana, ahubwo bakareba ibyo bapfa. Ibintu abantu bapfa rero, iyo umuntu abishatse ubundi ntabibura, yewe no mu bavukanye abantu arabibona, n'abantu bavukana kenshi abantu barabibona, yewe n'abantu bashakanye kandi bakundana bagera aho ngaho bakabona ibyo bapfa, bakabipfa, ibibazo bikavuka. Donc bivuga ngo mu Butaliyani iyo barebye jenoside yakorewe Abatutsi babonamo isomo rikomeye cyane, isomo ryo kuvuga ngo abavandimwe, abanyagihugu bafite ibyo bahuriyeho byinshi bagomba kwitonda, kuko iyo politiki igenze nabi birashoboka ko bashobora kugera ku bibazo nk'ibyo abanyarwanda twagezeho. Nyuma yo gukora ibyo bikorwa byose ubona ko ukwiye no kwandika igitabo cyawe wanditse, wakitubwiraho muri make, ese kirimo iki, gikubiyemo iki, kiri muri rurimi, ese kigenewe bande? Ni abanyarwanda baba mu Butaliyani, ni Abataliyani, ni abandi banyamahanga, ni abatuye isi bose? Watubwira muri make y'icyo gitabo. Igitabo nanditse rero kiri mu rurimi rw'Igitaliyani. Ni igitabo nanditse nyuma y'ibihe, navuga y'igihe kingana n'imyaka igeze hafi 9 ndi muri ibi ngibi byo kuvuga jenoside mu bigo by'amashuri hano mu Butaliyani. Ni igitabo nanditse mu by'ukuri ntekereza cyane urubyiruko, ndavuga abanyeshuri muri segonderi kuko ariho nigisha. Nanditse mu by'ukuri mu Gitaliyani
ntekereza abanyeshuri banjye ariko nanatekereza mu by'ukuri n'abana banjye, kuko abana banjye bari hano mu Butaliyani, ntekereza avuga ati nk'umwana w'umunyarwanda uzasoma kino gitabo, umwana wanjye nasoma kino gitabo azakuramo iki. Nanditse rero iki gitabo nyandikira abanyeshuri b'Abataliyani, nyandikira umuntu wese uzashobora kugisoma. Ubwo natekerezaga cyane abana banjye n'urubyiruko muri rusange, mvuga nti amateka nabayemo, amateka twabayemo nk'abanyarwanda ni iki yasiga nk'isomo. Mu bintu rero nagerageje kwibandaho, uretse amateka yanjye andeba, mvuga ngo navuze uburyo nabaye muri jenoside, mvuga na nyuma yaho urugendo nakoze mu buryo bwo kugira ngo ndenge ibikomere nari natewe na jenoside, nubwo mu by'ukuri kubirenga ari ubuzima bwose, hari ibikomere bimwe na bimwe bidashira, ariko byibuze intambwe nagerageje gutera, nagerageje kuyandika. Iyo ntambwe nta yindi, ni intambwe, ni urugero nk'iyo kubona ko gutandukanya abahutu muri rusange n'abicanyi n'interahamwe. Nkanjye ndababwiza ukuri, jenoside ikirangira numvaga abahutu bose ari interahamwe. Mu by'ukuri nkavuga ko abahutu bose ari interahamwe, niyibagije ko nari narakowe. Hari igihe kigeze nko ku byumweru 2 nahishwe n'umuhutu na famiye y'abahutu. Muri njyewe nari mfite, sinzi niba nabyita igikomere cyo kumva ko ntabitekerejeho cyane, nkumva abahutu bose ari interahamwe, wenda nkavuga nti ariko usibye bake cyane. Icyo rero mu nzira nagiye nkora mbivugaho cyane mu gitabo, ko mu by'ukuri nagiye mbisobanukirwa, ariko nkabisobanukirwa cyane numvise ko mu by'ukuri ingaruka za jenoside atari njyenyine wazigize, ko nabo bazigize. Yewe nkagira n'amahirwe yo kumva akababaro ka bake mu bo nashoboye kuganira nabo, cyangwa se mu bo nashoboye kubona bari bafite ba se cyangwa bene wabo bari muri gereza bazira jenoside. Aho rero niho nashoboye kubona ko mu by'ukuri jenoside itagize ingaruka kuri njye njyenyine, ahubwo yazigize no ku bandi bantu. Mu gitabo cyanjye rero ibyo ngibyo birimo. Hari aho mvuga urugero ukuntu hari umumama najyaga nsura ndi umunyeshuri. Hari umunyeshuri twari inshuti, noneho akaba yari afite ise wari uri muri gereza, ariko nyina akaba yari umututsi. Nyina yari umututsi, ni ukuvuga ngo yari afite umugabo wari uri muri gereza aregwa jenoside, ariko iwabo w'uwo mumama hari abatutsi nabo bari barashize. Igihe cyose rero najyaga nibaza, nkavuga nti ni uyu mumama yiyumva ate umuntu washatse mu bantu twita, kuko niko twabyitaga icyo gihe, b'interahamwe, akaba noneho n'iwabo barabamaze. Nkavuga nti se agahinda ke n'agahinda ka mama ufite iwabo bamaze n'aho yashatse bakaba barabamaze, akenshi ni akahe? Mu by'ukuri biragoye kumenya agahinda kanini, buryo buri wese agira agahinda ke. Ariko ni ikibazo najyaga nibaza cyane. Nyuma rero nza kubona ko mu by'ukuri abanyarwanda twese twarababaye, ndetse nza kubona ko mu by'ukuri ikintu naje kubona ni uko abanyarwanda, kugira ngo dushobore kuzatera imbere, ni uko abanyarwanda buri wese agomba kuzagera igihe yumva mugenzi we, tukumva ko, yewe nkeka ko nubwo ntaragira amahirwe yo kuganira n'abantu bakoze jenoside, yewe n'abakoze jenoside ngira ngo ingaruka nabo ubwabo zabagezeho, usibye n'ababakomokaho. Ubwo rero nicyo nagerageje kwandika mu gitabo cyanjye, mu by'ukuri nerekana ko mu muryango nyarwanda twagize ibyo bibazo, ariko nanerekana ko mu muryango nyarwanda twagiye dutera intambwe ziragaragara. Turi umuryango ugifite ibikomere byinshi, ariko kandi turi umuryango ibihugu bishobora kwigiraho byinshi, kuko akenshi usanga ibihugu byinshi kuri iyi si bapfa ubusa nta kintu kigaragara. Nyamara twebwe ugasanga nubwo hari ibintu nka jenoside twabayemo, ariko abantu barabana, abantu bagerageza kubana, nubwo mu by'ukuri bitoroshye, ariko abantu barabana, abantu bagerageza gutera intambwe mu buryo bw'imibanire. Hanyuma rero Jean Paul, nkawe nk'umunyarwanda uba mu Butaliyani, navuga ngo wanagize intambwe utera ubona ubuzima, kwigisha mu Butaliyani ni inzozi umunyafurika wese aba yifuza. Kuki wabashije kugera ku byo ugeraho mu Butaliyani ariko ugakomeza kuzirikana u Rwanda? Ndabikubaza kubera ko hari abanyarwanda benshi njya mbona
iyo amaze kugera mu mahanga akabona y'ubuzima, akabona ibintu bigenda, atongera gutekereza kugira uruhare mu bikorwa bibera mu gihugu cyangwa se kugira uruhare mu kubaka igihugu aho ari ku mugabane w'Uburayi cyangwa se hirya no hino handi ku isi. Ikintu rero cyatumye cyangwa se gituma nkomeza gukunda u Rwanda nk'igihugu cyanjye kandi nk'igihugu numva ngomba guhora nzirikana ku mutima, ntabwo ari ikindi mu by'ukuri, ni uko ntabwo u Rwanda narusiba muri njyewe kuko navukiye mu Rwanda, narahakuriye imyaka mu by'ukuri ya adolescence yose nayibayeho ndi mu Rwanda. Ni ukuvuga ngo imyaka yo kumva icyo umuntu ari cyo nayibayeho ndi mu Rwanda. Ni ukuvuga muri njyewe u Rwanda ni igihugu cyanjye, nta kindi gihugu nakiyumvamo. Ibyo nkora rero nta bindi navuga bidasanzwe uretse kuvuga nti ibyo nigiye hano, ibyo nashoboye kubona yaba mu masomo cyangwa se mu buzima busanzwe, ako mbonye ako ariko kose numva nagerageza kukasangiza abanyarwanda bagenzi banjye. Muri 2018 nigeze nzana abanyeshuri bakeya mu bo nigisha bajya kureba ikigo nizeho mu mashuri abanza cya Bumazi, barishima cyane, mbajyana kureba iby'umuganda, bajya kureba uburyo abanyarwanda dufite umuco mwiza wo gufatanya. Icyo gihe ndibuka ko nabajyanye bajya guhoma, tujya gufasha umuntu w'umumama, tumuha umuganda mu guhoma inzu. Babona mu by'ukuri muri utwo tuntu dutoya hari ikintu tubarusha cyo kuvuga ngo nubwo tukiri igihugu gikennye ariko dufite indangagaciro zo gufashanya batwigiraho cyane zikomeye. Icyo kintu rero nk'abanyeshuri banjye ni ikintu gikomeye cyane kuko mu by'ukuri nubwo bateye imbere mu buryo bw'ubukungu ariko ubona ko ubumuntu bugenda bugabanuka. Nk'iyo rero mbazanye mu by'ukuri nubwo mu buryo bugaragara umuntu ashobora kubona ko bafashije, nk'uriya nk'umumama twafashije, ariko mu by'ukuri abafashijwe cyane n'abo banyeshuri nazanye, kuko abo banyeshuri mu by'ukuri bahavuye bize ikintu gikomeye, ikintu cyo kubona abantu bafatanya bakubakira umuntu, ikintu cyo kubona abantu bose bavuga bati turi gukora tudahembwa, turi gukorera igihugu, turi gukorera twikorera. Ni ikintu mu by'ukuri nanga kitaba, ikintu cyose kirishyurwa, ikintu cyose biragoye kugira ngo umuntu abone abantu bose bafatanye bavuze bati turahagurutse tugiye gukora ikintu kubera inyungu zacu twese, kubera inyungu mbese z'igihugu. Icyo nk'umuganda ni ikintu basigaranye. Ni ukuvuga ngo nkanjye mu by'ukuri mbona ikintu cyose nabona bagezeho nakijyana iwacu, kuko iwacu ni iwacu nyine. Ariko nabwo kubera ko ubu ngubu namaze kwinjira no muri iyi si y'abazungu, numva ikintu cyose nabona iwacu kigenda nagombye kugisangiza n'abazungu, kuko ndabibona ko mu by'ukuri hari byinshi nabo bagombye kutwigiraho. Ibyo narabibonye kandi ndabibona, niyo mpamvu nk'ubu biriya nkora byo gufata abanyeshuri nkabazana mu Rwanda, numva ari ikintu mbishoboye nazakomeza. Nk'ikintu cyo kuvuga ngo ndabasobanurira jenoside, numva ari ikintu bagombye kutwigiraho, bakabona ko nubwo jenoside yabaye, abanyarwanda ubu ngubu nubwo bikomeye bigoye ariko turacyagerageza kubana kandi tukagerageza gutera intambwe zishoboka. Donc numva ari ikintu ngomba gutangaho umusanzu yaba ku Rwanda ndetse n'aho nkora, kuko niho aho nkora nabo bakeneye kutwigiraho byinshi nk'abanyarwanda. Icyo rero numva kinteye mu by'ukuri ishyaka n'umurava kuvuga nti abanyarwanda hari byinshi twagezeho mu by'ukuri nyuma yo guhura n'ibibazo nka biriya bya jenoside, ariko kandi dufite byinshi byo kwiga. Nagize amahirwe yo kumenya byinshi, ndacyafite byinshi byo kwiga nanjye, ariko kandi hari amahirwe n'abazungu bashobora kugira bahereye kuri twebwe, kuko abantu nkatwe twahuye n'ibibazo tukaba tugifite mu by'ukuri n'ibindi bibazo byinshi bijyanye n'amateka twanyuzemo. Hari byinshi bagomba kutwigiraho, niyo mpamvu mpora nzirikana nti icyo nashobora cyose ngomba guhora nzirikana u Rwanda nk'igihugu cyanjye. Ndagushimira rero Jean Paul ku mwanya wafashe kugira ngo tugirane iki kiganiro hakoreshejwe nyiri uburyo bw'ikoranabuhanga, ariko kandi nagira ngo nshimire buri wese wafashe akanya ke agakurikira iki kiganiro. Nagira ngo mubwire ngo ibiganiro bya Ukwezi TV nakagaruka n'ubutaha, ibiganiro bitandukanye n'abantu bari hirya no hino ku isi, tuzajya tuganira kugira ngo turusheho kubaka igihugu cyacu, turusheho kubaka sosiyete, turusheho kubaka isi muri rusange. Murakoze cyane.